Asegure wowe, nakubwiye ngo ukire ibintu bikiri ku meza. Amani, igihe nahereye nkubwira. Wahiye cyane mwa. Ibaze ko mbwiye ngo wageze hano hepfo. Inde se? Harya nta story nigeze ngo Story wampaye. Wa musheri nyine nigeze kukubwira ngo Abandi. Umva, yarambwiye ngo araza kunsura uyu munsi. Ewa, niyo mpamvu. Agiye kuza se? None ndabona wiyicariye, haguruka wanagura iyo ntebe. Aha. Cyangwa Ntabwo byakunda ko bishoboka ko bana. Nari nzi ko ari njye gusa wibonye, kumbe nawe mwari mwabibonye. Umva sha, umva abana b'abakobwa, mumeze mute? Dore nari nguye, ariko ndakomeye, ndi umusore ariko gushiramo agiye mfashe no mumeze ko nsuhuza sha, umeze ute? Nawe? Umeze neza. Afite intoki zoroshye sha. Kuri iyo ntebe mwana. Akareka wa. Kandi igihe cy'urupfa nawe ntabwo nagera nyihanagurira. Nagera asagera. Ntabwo barindeka. Ni uwahe se? Nyine twarahuye myaka nimero nyine biri aho, ngira ngo ni burage, none nyine yarambwiye ngo araza kumusura. Noneho twitegure ko agiye kuza. Kandi wiyicariye wewe. Nicare niba uragusabye nimero. Ari mwiza ra, ahubwo wenda kuzi ibyawe, ndaza kukubona uri kumwirereshwa turaserera. Ingasi. Ese ubundi ibi ni ibiki uri kureba? Ndi muri filimi nyine. Eti ni ahangaha. Ni ahangaha. Ahubwo reka mpamagare azanyingurire tu. Mukoringa nareba. Koringa ndebe iyo nana wipeveye ko mbizi uri bwemerera. Narebe nanjye neza, ndemera amana. Ushakunda filime, ubwo sibyo ni ibiki ubu? Ndi kwirebera agasobanuro. Ewe, ndi kubona ahubwo nawe. Ninde uguhamagaye? Chéri wanjye, allô? Aha, abandi bana. Kuri chéri. Ko nari ndi hano ku gipangu, waje ukanyingura, nawe nahageze, ndi kumwe na mushuti wanjye. Wahageze, reka nze nkurebe. Kagire bwangu kumva. Umva. Chéri wiwaje da. Aha. Abandi bana. Irebere filime mbare. Kuba ari cyiza. Oya, kasigare n'uyu nguyu, nta kibazo. Nawe turataha. Reka dutahane. Oya, uyu ndamujyana, nta kibazo. Umusaza bo mw'iyi minsi. Ase musego nk'uguri mu Njye mfite amasambu, namutunga nkamutunga. Amasambu se mu byino uzamutungisha? Oya, ni inshuti yanjye iwanyu ko namujyanye, mwahuye n'umusaza umushaka aramujyana. Akira, fata inkoni twigendera, mureke umusaza kurekuze tugende. Zanga mu inkoni yanjye mugende. Murekuze nyine nawe tugende. Ariko mu inkoni yanjye cyangwa mu Nyine murekuze. Wabona mwahohoteye umusaza nkanjye, nijyaba ari ishyano. Mureke utanaba. Tuguhotera se ubwo ninde watuguhoteye, si wowe? Imikabando kanjye sha. Akira. Ngaho. Wowe uraza tugende, cyane ntabwo uri bwagende. Ntimwe mugenda. Ariko si yo, ni umwana. Mugende, ndaje ntari. Oh. Sha, bwa nyuma na nyuma ndashyize, ndahageze. Uricara nta kibazo. Sisi, tumeze gute? Meze neza. Biracamo. Biracamo. Uyu ni mukuru wanjye. Ni wa Dore mukuru ni wa wanjye musheri muri wanjye. Gusa muranasa. Sister, bimeze bite se? Meze neza. Meze neza. Meze neza. Ndashima Imana. Cyane. Ke byiza. Ni karibu iwacu. Asante. Oh. Rata. Akira mfasha kano kamwe. Rata, witwa nde? Kagurore. Kurifata biragoye ariko nta kibazo. Ntari. Mu rugo ni he se sha? Nyamagabe. Wageze inaho ute ubwo baje kugusoka? Papi, mvuye gusenga. Ubwo se muntu ufitemo Bibiliya sha? Pfundura turebe. Ese nibyo turimo. Komeje ibyo. None se nangahe? Urabona nshaka kukujyana mu rugo kari kumeneka. Sobanura nyine icyo ari. Nyine nshaka kukujyana tukararana. Urabona mfite amasambu, nta kibazo. Iby'amasambu ntabwo ari byo ndi kukubwira ariko. Mbo c'est n'est pas possible, niko umuzungu twabonaga yavugaga. Ndaguha 1000 kameme. Angahe? 1000. Gusa urabona nkwiye 1000. None iri cupa ndi kunywa riguza angahe? Se uragira ngo ntabwo rigura 700? Urakeka 1000 atari cyinshi wa mukobwa we? Ese iby'icupa njye nibyo ndeba. Ndaguha 1100. Reka reka. Ndakujyanira ubuntu tugenda. Première chose qui me passe par la tête, l'argent ne fait pas le bonheur. Ukuvuga ngo birangiye ugiye sha, nakunaniwe banza n'amaso ntabwo ndi kumubona, ariko urakabwerabwera tu nakunda. Umugore wanjye yarasekeye urwagwa rurakagira rurakengwa urwagwa rwa rutoki. Ndakindutse. Ibi nabyo bizadukora. Nanjye nari mu biki, ndacyahari. Urwagwa rurakabaho rwubaka imiryango, urwagwa ruragabuka rujanga. Nguko nagiye i Buganda, nguko nagiye, ariko banziza iki? Ni amasambu ngira menshi ngo bariyo banziza. Kumva n'umugore nari mfite yarapfuye, banziza iki? Byukora mfite abakobwa beza kameme, nta mpamvu n'imwe yatuma bagomeza kugira. Yewe data we. Yewe hano uriya ni umwe mu bantu bubahiriza gahunda. Twakiriye inshuti. Shose ko twari tuvuye mu rugo tumaze gushyira akantu mu nda. Ese ntabwo wareka ngo kwakira nyine hari fanta? Oya, nta kibazo, nta kibazo, n'ubundi tumeze neza. Icya mbere ni uko nyine ndi kukubona nyine nicyo cyari kinshishikaje cyane. Ese mukuru wawe yitwa gute? Sister, njyewe nitwa Ok, yitwa Goreti. Ndi kubona yabitinzeho cyane ariko byatanga. Yitwa Goreti. Witwaza nyine yamerekeje umukobwa turakundana nyine. Yari yabikubwiye? Imana ishimwe, abana nishimiye ko tuba twabasuye nyine, ni ibintu byiza. Turakwishimiye nyine kuba wadusuye. Ingo se? Iby'agaciro. Oya se sha, Imana ishimwe kabisa. Cyangwa ndi kubona ukeye. Oya, ariko ni ibisanzwe. Agakote kanda keza. Ni ibisanzwe ariko. Noneho byikubye. Ahubwo wewe ni sha, nukuri ndabona wabaye keza cyane uko naherukaga kukubona. Duherukana kera renga ntiyo duherukana. Niyo mpamvu. Nabyo nibyo bizanyica nabino nabuze urunyica, ibi nibyo bizanyiyicira. Nareka da ndaku. Imihanda irera ntawankuramo, gahunda ni ukwivanamo. Yewe data we. Biraruta niyo nakunywera kano kantu paka bukeye, ubundi ndi kumva natagahatirije nta kintu kantwara. Ariko kangerageze nkavanemo, n'ubundi ni ibibazo kumva. Noneho reka da. Mugenzi wanjye, Ku izina ry'Imana, nta nubwo nza. Abantu ni abagome, abantu batambika bino bintu mu nzira bagira ngo Gatana azaze kuvamo nataha yihagiye yahembutse. Ukumva nari nkimenyesha noneho nta nubwo nyireba kavunitse se sha, ndi kumva kagikomeye. Noneho ndabaye muzima ahari.